Yes, this is Rwanda Paparazzi TV chiganiro ni lifestyle nkuko muri kubyumva uyu munsi nagiye kuri set yabakinnye ubutumwa bugufi aho bari gukina mane byari fire twagiye kureba Rabia yakinnye uyu munsi wa mukinnyi mushasha vava yarahari turi kubona Kaboss niwe ubanjije kuza arahageze na Keza dore ngabo baje Rabia nawe yaje ndetse na Vava dore ngabo babicaye imbere murimo murababona mu ntebe nziza cyane y'Diva dore ngabo bakize igenza mu butumwa bugufi so guys mwese ndabasuhuje mbifuriza amahoro y'Imana hirya no hino mu gihugu ndetse no ku isi yose abo mureba imbere ya kamera ni Rabia ndetse na Keza na Kaboss ndetse na Vava bose nabakinnyi bo mu butumwa bugufi guys mwese ko muri mu matelefone mwabaye bize byagenze gute mana niwe eh ntahigize ngo mwana niwe rwose nkuko twanatangiye mbivuga ko nabasanze kuri set aha ndahera ku bantu hano bashyashya batari basanzwe mbamenyereye mu gukina ha ndabona Vava ndabona Rabia ndabona Kaboss ndabona Keza kizigenza wowe rwose mumaze kumumenyera cyane mu interview menshi cyane so Vava amakuru yawe amakuru ni meza uyu munsi wa shootinze muri shoot hano hantu mbasanze ni kwa Kaboss ni mu rugo rwa Rabia ni mu rugo rwa Keza ni kwande dusanze rero ni kwa Keza Keza cyangwa yari yagiye gukodesha ahantu nibyo Rabia amakuru yawe umeze ute fresh urakomeye washutinze today hahiye uriya mini ya bya bindi wavuze mu gukina wabikoze neza cyane kweri wanasomanye amabizu menshi nibyo Arahiye koko ngakunda gusomana ni Rabia niwe muri kumva ni ubivuze hanyuma Kaboss amakuru yawe umeze ute amakuru ni meza kabisa wicaye mu bakobwa batatu b'ibyuki nka muswati yahunze n'igihugu niba amakuru utaruyazi yahunze igihugu ejo bundi ngo bari bamumereye nabi so aha Keza wayaka bimeze bite ndabona inda imaze kuba nkuru rwose na mahoro cyane turakumenye nyine ngayo ngoko aho ni Keza wayaka nkuko musanzwe bimenyereye ikiganiro ni lifestyle guys tubabwira duti mbasanze kuri set noneho ngira ngo abandi sanze yakayacomotse n'abandi bari bamaze gucomoka bagiye ariko aba nibo mbashije guhura nabo n'abakinnyi b'ubutumwa bugufi nkuko musanzwe bimenyereye reka noneho nibarize Keza mbari we mperaho Keza shooting uyu munsi yari imeze gute shuti uyu munsi izuba ryatwishe ryatari ariko byagenze neza navuga yuko ntabwo twabereka buri kimwe cyaba ariko ibindi byagenze bazabibona no mu gafilimi mu yandi magambo ariko nyine shuti yagenze neza twanyweye twariye urumva rero ibyo byakemutse ubundi ibindi byose bari sawa cyane ntabwo hari ahantu yari agiye muri interview yahise acomoka ariko hanyuma Kaboss wowe byari bimeze bite ibintu ni barabara kabisa nkuko bisanzwe iteka urazi muri shooting zacu biba bimeze neza cyane urebye nta mbogamizi n'imwe byose biba biteguye biri ku murongo kabisa urabona ko twabonye n'ibyuki bishaje hano nabo batwitwayemo neza wagira ngo ni abasinira bisanzwemo mbega byari uburyohe Rabia uyu munsi wakinnye ni bantu ki wakinanye nabo kuva wageza muri ino filime abantu wakinanye nabo ukumva urishimye ninde nande abo nakinanye nabo nkumva ndishimye ukumva urishimye ugahurira nabo muri set nkubwije ukuri ni bose ko n'abana beza cyane cyane akarusho nkubitanya na yakana Kaboss kuko Keza ubushize twari kumwe muri interview yabanje ni bose mbega Kaboss rero wabonaga kuri televiziyo gusa ni ukuri ku Imana noneho chef tena ni hano babyara umuriro aha uwo mureba kuri kamera ku marineti y'umukara bamwise vava ukinnye role y'uyu munsi ukinnye iyihe role ni iyihe role uhuriyemo n'abantu kumva yari success cyane kuri wowe
Wakinnye igihe role yivuge. Je narumuribu. Warumuribu. Ha, ibyo bitwarumikwiri. Warukinnye urumuribu, right? Ndo muribu nawe. Ya ninyo. Ninawe. Yitse. Ya ninyo soso yone. De, ya yitse. Yese magira kare ya. Nishimye guhora nabo. Nayaka. Naso bwa mbere urabizi. Yego. Naho bwa mbere toyi. Yego. Wenda keza no bwa mbere. No mushitangira bwa mbere ariko. Okay. Byagenze neza cyane. Okay. Aha mwabyumvise keza. Kizigenza cyane muri ino groupe cyane iyo urebye bavuze kizigenza n'umuntu umaze kugenda atindamo mu minsi mikeya uyu keza araza kuba yobora abakinnyi bamwe we na ka boss muzayibona mu nzego turimo turashaka kureba ukuntu twabagira abayobozi bari kwiyamamaza bakagira ibyo bashingwa ariko ikibazo cya keza sinzi ushingano kazazi basha kukara twite uye nzakoresha mu mutwe nago nzakoresha. Uyu munsi shuti uyu munsi kuri bantu bakinnyi bashyashya twakiriye ubabonye gute muri acting. Ni ukuvuga ngo akenshi nyine iyo ugiye gukina bwa mbere biragutonda ukumva ufite ubwoba ukuntu nyine ariko iyo umajije gukora nyine gukina ukabona n'abandi ubundi biterwa na busanze iyo uje ugasanga busanze nyine muri bakwisanzuyeho uhita umenyera vuba ariko ushobora kujya muri group ugasanga ugiye kuri seti kononowe buri wese ari muze bikarumye nyine nawe kugira ngo umenyere kamera birakugura ariko yabaje bisanga ni n'uyu wenda navuga wenda Rabia yaje yisanga yaje mu bantu nyine turi sociable ntabwo byamugoye cyane pe ahubwo yari ameze nk'umuntu wa mugano ubizi usanzwe abimenyereye kuko nyine yasanze ari ibintu bisanzwe bitanagoye kiba kigoye ni ugutinyuka kamera gusa kandi utwe kamera imaze kuba nk'umuvandimwe wacu nawe rero aragira ngo nawe turifuza ko yamera nka gutyo akajya yibona ihita kamera nk'abonye murumuna nawe cyangwa iki kuko agiye kujya guhura nayo kenshi gashoboka. Aha kabosi nawe gira icyo utanga kuri comment kuri bantu bakinnyi bashyashya wabonye gute. Anyway abo bakinnyi bashyashya ukuntu ababonye wagira ngo ahubwo barabimenyereye wagira ngo babisanzwemo sinzi n'ubundi niba ntabo bigeze bahurira na filime mu buzima bwabo n'iminsi yahise ariko urebye ukuntu nababonye nta n'umwe ugize utinya kamera bo wabonaga icyo babwiye gukora bagikora neza kandi ubona nta kubabayika ikintu cya mbere giteye ubwoba ku bwa mbere ukigera imbere ya kamera bo nta bwoba bari bafite so wasangaga rwose babikora nk'abantu babimenyereye ugasanga bigora icyo ababwiye gukora bakagikora bitagoranye nka vavawe rwose yantangaje nari nsanzwe mumenye n'umuntu uri timide ariko nareba gukuntu imigeri abashyiramo imigeri ukuntu abahati imikandara ugasanga rwose ahubwo muri epizode zizaza nakomeza iriya rora azabayikora neza cyane birushijeho. Yes Labia yenda ni wowe njeho ukakeya nawe ugira ikintu umbwira hari role waba wakinnye ukayihuriramo na keza. Yego irahari. Irahari. Yari role imeze gute ku bantu batarayibona batera amatsiko. Yari sawa gusa naho namugishaga inama kandi yazimpa ariko yankanze nawe gute. Eya kugira inama ni seriye. Yego wabuye. Yari seriye zubwe ubwo. Nta n'imiteto rwose yari afite. Vava. Aho wahuriye mumaze guhura uhuye na bano bantu umuntu wakinnye uri umuribu nta muntu wakubise njono ku buryo yavuga ati uyu muntu arangaje twari tugiye gukina nyine ngo njyana na Rabia kujya kureba umugabo wanjye kuririmba mageze ubwo nyine nk'umugore utwite nanini yabyagaguraga ndarushye nunama ariko nunamye nunaniwe nyine ndi gutaka akurikije ngo avuge nikaze mfite filimi bituye bimurimo ikanze ishaka no kurira uko ari igihe utuye
na filme. Kugira kamu kavu gati kaka na atu yaga fiti. Atu yaga fiti. Atu bibi na rabi menyeri. Atu yaga ya nubuji kuzamgira na. Haba tumaze gukina haba twakira abakinnyi bashya bose akantu kabo kose gashasha kaba kagomba guca kuri Rwanda Paparazzi TV mugende mukande subscribe ndetse mutange comment hasa aho ngaho mugira ibyo ibyo mutubwira hanyuma mwibuke gukurikirana filme ubutumwa bugufi ndetse na Houseboy zose ni filme zitambuka na lifestyle turimo uyu munsi hanyuma yuko yenda najya ku wundi muntu najya kuri Kabosi Kabosi utinze muri iyi proje dusa naho twanayitangiranye iyi proje yenda tubivuze duti iby'amafaranga tubishiye ku ruhande niki kintu igusigiye kuko iracyari nini kandi iracyagenda niki kintu uyibonamo irimo irakora ku bantu bari kuyizamo n'abayirimo tutavuze ngo umuntu ngo yimugereje kuri aya mafaranga ya naya naya kwizina niki icya mbere nuko Rwanda Paparazzi TV irakurikirwa cyane ku isi yose yabaye umudugudu kubera ikoranabuhanga usanga rero abakinnyi bari muri iyi filime yacu ubutumwa bugufi bamaze kwamamara baramenyekana ngiye nkurikira ama comment cyane kuko dufite inshuti nyinshi ziba ku migabane yose y'isi This is lifestyle. Yabakinnyi bo mutumwa bugufi. This is lifestyle. Rwanda Paparazzi TV ubutumwa bugufi. Comment. Subscribe, comment. Nyine gusa connaissance umuntu amaze gukura. Yego. Zirahagije kuruta kuvuga ngo ndamama amafaranga. Amafaranga ni ibintu ushobora kubona mu munsi ejo ukabuta yafite. Yego. Ariko connection tumaze kubona nanjye ntikuye tumaze kubonamo ku buryo ushobora kubona abantu byonyine gusa kubona abantu buri munsi comment bakwandikira bafite amakuru yego rega ntibinabura hari ugira gutyo ukabona kuri world limit yohereje akohereje akana ati ndi umufana ako kantu kabisa ugakenyerera wumva se ibyo nabihata cyangwa no connection ubona no ku zindi cyangwa ushobora kuba wavuga ati turagukeneye uretse ko njye nkunda kugira umwanya mukeya ariko nk'aba bashiki bacu bafite amahirwe cyane njye mbabona no ku zindi channels zihamba barimo barakina hose nta yindi nzira banyuzemo ni mu butumwa bugufi bagaragaye bwa mbere kuri Rwanda Paparazzi TV none ubu ngubu ejo bundi ntibizatangaza bageze no muri za Bongo Movies byose ugasanga bageze muri za Ghana Nigeria kuri batembere kuturusha iyi ni connection nziza gira icyo kintu cya mbere mbona cyiza nashima kuruta n'amafaranga uretse ko udufaranga ugiye kubona ukabona natwo hari n'ukanza akanyenyeri ibyo biba bihagije ukagakenyera ugasoma agacupa Yes, wani Kabosi twatangiranye muri iyi filime y'ubutumwa bugufi umwaka uzuzuje ejo bundi mu kwezi kwa karindwi ku itariki 15 nibwo izaba yuzuje umwaka itambuka kuri Rwanda Paparazzi TV nibyo yarari kuvuga ababwira ati mu by'ukuri nibi imeze gutya yatugejeje kuri ibi imaze kuduha amazina yana Rabia inzozi zawe zari wazigezeho rero muri Rwanda Paparazzi TV ndetse no muri proje zacu ubutumwa bugufi uyu munsi uri mu butumwa bugufi ejo bundi nituguha ntibitugushira mu yindi filime nayo ica kuri Rwanda Paparazzi TV uzabyakira gute uzabishobora cyangwa uzabibonera umwanya nzabona umwanya ko cya mbere naje mbikunze icya kabiri nyine bizanshimisha kuyijyamo uzabishobora aha tujye kwa Vava gatoya Vava wowe bite wewe umunsi uzahamagarwa mu yindi filime nayo yenda ica kuri Rwanda Paparazzi TV uzabibonera umwanya cyangwa nta mwanya uzabibonera ntabwo nabiburira umwanya urabizi bwa mbere barabikubwira urumva ni ikintu najemo gishaka kandi gikunze rero ndibaza nakuntu nabura umwanya wabyo katujye kwa Keza ndashaka uvuge gatoya kuri sinema yo mu Rwanda
imbega utange nk'inama kuba filmmaker banyirazo ikintu ubona bakora cyaba kitari cyiza bakosoremo none uvuga uti bakwiye gukora ukunuko nuko twabiganije yaka afite uko yabivuze naka boss afite uko aza kubivuga na labia ndetse n'uyu noneho nyuma yanyu mwese mushoje turaza kujya ku musozo w'ikiganiro Nukuvuga ngo wenda ikintu navuga wenda bakusobanura muri film nyarwanda. Okay. Hari ikintu kibaho abantu bafite impano bo ni benshi bahari benshi. Yego. Ariko ikibazo kibaho uzagera hanze abantu benshi muri film. Ndabyibuka nigize kwandikira Papa Sava. Okay. Papa Sava, okay, ni umustari turamuzi na muntu amuzi. Yego. Hari imbere tutaranamenyana n'abantu no muri bya film. God kuko nafite icyifuzo cyo kuzakina filime kandi mbona nta buryo narinyuzamo nkamagara nshaka nimero ze kuko nimero z'abastari biragora ndazishaka ndazibona nkamagare musabe wenda yuko nuvuga ngo bakora casting wayitsinda bakakurokira tukajya gukina ubwo ndavuga reka mpamagare mvugishe numve ko wenda yamfasha akintu ndamuhamagara bite ni byiza bavuga birya amakuru meza ninde nitwa gutya aba nyine mfite impano yo gukina filime ndifuza ko wabamfasha nkagira wenda nkazakina filime nanjye cyangwa nkagira wenda ukamfasha kugira ngo nanjye ngire kuri izo nzozi mva mbyifuza yego gusa ibyo yanshubije yambwiye ngo ntabwo bishoboka none se ntacyo wamfasha ntacyo nagufasha tekereza umuntu afite filime arazikinisha wenda ashobora kuba azina niba undi muntu akambwira ati cyane nimero uhamagaye kandi cyangwa uri kumubeshyera ntabwo wenda ntabwo ndamubeshyera ndapfa iki nawe yarambwiye ngo nta kintu nagufasha akingwe bihe nese mvuga nse filime wenda okay we niba iyo aya mahirwe wera yagize wenda akaba agize kuri wa rwego ariko inyuma hari abandi bana bagifite izo mpano kandi bakeneye ko zigaragara cyane rwose urumva niba umuntu ngo ntacyo yagufasha icyo kintu ni cyo kintu wenda mu Rwanda bakemura kubona bafite amafilime cyangwa bagushobozi niba umwana akubwira ati mfite impano iyi n'iyi ntabwo ubuzi neza niba ayifite cyangwa atayifite umuha amahirwe aze ayikwereke n'usanga ayifite umurokitse cyangwa se umuhe connection iyo basi yigeragereze ariko twimana umwanya twimana amahirwe dusa n'abantu bapigana bapingana bagira tugira n'amashyari ntabwo twashyira hamwe ngo tugire nimba mfite ikinyamakuru nzakoresha umukinnyi ejo nkine ruriya twumva yuko nimba mfite filimi nta wundi muntu nzashyiramo nzayakinira hari akantu kamwe ukora wowe gatandukanye n'ahandi filimi nabonye ako kantu ni nakeza cyane naragakunze muri filime nyinshi bafata abakinnyi babiri bakabahuza ari babiri gusa bakajya bahora uko bakina ari babiri gusa filime igakinwa n'abantu bane ikajya kuri episode 40 hari abantu bane gusa icyo gihe abo bane nibo bazamuka gusa nta wundi mukinnyi washyiramo ariko ubu ahantu bitandukaniye yaka niba ari gukinana na keza keza azahura na yaka noneho haza undi muntu ahure na yaka ariko kuvuga ngo urakirisha abakinnyi bane biba bituma nyine izampano ziri muri rubanda rugufiya batubona ukuntu bakina ariko wowe ushakisha uburyo uhuza abakinnyi bose kugira ngo bagaragare bamenyekana vuba bakanayikina ikanagaragara kandi tubeze kugaragaza impano zacu kandi n'iyo nyuguti ukayisangira nicyo kintu nabivugaho bantu bafite filime mureke guheza abandi bana mureke kuduheza nunkenera nta kibazo nanjye nakurangira undi turangirane twese dushaka amafaranga twese niyo dushaka yes wowe ni keza mvuze ijambo ryiza cyane ati n'abandi bagiye babivuga ati wowe ugerageza guhuza abantu yaba umushya yaba ugira gutuka mu buza n'ukomeye bakagira gutya bagahura ariko byo ntabwo ari ibintu abeshye ni ibintu tuzi abakinnyi babiri bashobora gusoza filime cyangwa ama episode akarinda agera ku 10 badashobora kuvangavanga guys mwese mukora filmmaker mujye mugerageza mukosora icyo kintu kandi mutange mutange umwanya abakinnyi bigaragaze ntabwo ari byiza nka Rabia nk'uyu cyangwa se Vava kuba bashobora kubabwira ko bashaka gufite impano yo gukina ukajya aho ngaho ukamuharika sometimes ukaba yenda wanamusaba yuko uryamana nawe kugira ngo ubyinjire muri proje yawe guys tuzaba kubita ibipfunsi mujye mugerageza mugabanye ibyo bintu byihorere muhe abantu umwanya bakore kabose twagiye nawe yes ikintu njye navuga kuri filime nyarwanda ntabwo njya kure cyane ibyo keza aramaze kuvuga ariko ikintu na cya mbere njyewe
nabanza kunenga. Okay. Nuko abubanenge cyo muzi bafite abantu bafite abazabima interview tufite channel ya. Abantu bafite projet z'ama filme ari aba filmmakers ari abafite aba YouTube channels abo ngamo iyo bakoze nka projet ya film bibanda kuri babakinyi b'ibyamamare bamwe bakoze amazi. Okay. Ugasanga ari bashaka ugasanga ari bashaka gukoresha kugira ngo bafite impano bonye. Aha. Epo ruta nabo kugira ngo bagire mu mene rwose. Kuri ya revo araho batutse. Ona mwana avuka uyu munsi ngo yuzuye ingobyi. Yego. Aravuka gakamba gahaguruka kagira ngo uca kagera aka umuntu mukuru. Okay. So rero icyo kintu nicyo niyo difference nabonye kuri Rwanda Paparazzi TV. Rwanda Paparazzi TV dutangiye no project. Ikintu natubwiye ko ntagukeneye ari amasura asanzwe muri muri asanzwe ushaka kuzamura impano abashya baze kandi nabo bakaba abantu bakora izina bakabakenera urwego bagiye kuri uru rwego. Yes. Aho rwose inzozi zabaye impamo hari aho tuvuye hari aho tugeze. Yes. Hari aho badukenera si hamwe si habiri. Okay. Aba bakeza barabizi ba Nicole barabizi Banda Queen ya Kamana wasanzwe ari superstar. Yeah. Usa wasanga kumukuriza channel nyinshi bariho barakina ama interview hirya no hino. So n'icyo kintu cyo kwibanda ku bantu basanzwe bazi bubatse izina basanga umuntu umwe babiri batatu ibyo bintu n'icyo kintu ntigeze nkunda kera tukikora filime ndende urabizi ndabizi hari company twaga Rwanda Silver Production. Silver Production. Exactly. Icyo kintu uri amuvandimwe twari tuziranye. Theo. Yagiraga icyo kintu cyo adashaka kuzamura abantu basanzwe icyo abantu bafite impano abazamure. Ahubwo ugasanga ejo ni marehemu Rwasa bari bavuga ejo ugasanga aha ni mu ruvugiro rwa ejo ugasanga ni gaga ejo bundi ugasanga ni wa bari abantu bakaguma aribo muri filime yose ije yibuza ntanavuga tereka kiremo zahere mazimenyerewe ariko nzamure n'abandi bato babigiyeho babe nka backup kuburyo eske babandi umunsi washaje bazasimburwa n'abandi niba udashaka gukora ikipe ya kane mwarogoye gatoya bapfuye nabyo birashoboka ufashe umukinnyi uramuharaye mukoresheje ibiganiro uramuharaye muri filime wenda ntabwo tuvuze ngo yitabye imana yitabye imana ntuzazukanisha kuti kuko hari igihe nawe iyo role yakinaga ari ngiyi ifinyira no kumurusha uzazuka utereka amahagare kana kasimbure ba wundi twese tujye mu mukino umwe kandi turi mu ruziga ari ikintu njyewe vidi yavuze bwa mbere twabyumva kimwe ariko nanze kumucana inginga ariko naje gusanga ari ukuri nta muntu kamara ubaho kubera ko birashoboka ushobora kugira gutyo ukaba ari umukinnyi mwiza reka gupfa reka kugira gute ushobora no kurwara ukarwara hato ushobora kujya imbere ya kamera ntabwo proje izahagarara hari undi uzaza burya icyo nkundira nk'amakipe ya football bagira junior bakagira na za pepiniyeri bamwe bazamurira impano ntoya ku buryo wawundaza agasimbura wawundi ukuze wawundi buri wese akagira umusimbura. So rero icyo kintu cyo muri iyi indasitiri yacu ya filime icyo kintu bakireke rwose bumve ko hari abantu bose buri muntu wese afite impano kandi iyo mpano umuretse ukamushyira ku rubuga akayigaragaza wasanga iyo mpano ibyaye umusaruro. Yes, tugiye kuri labia yenda nyuma gato tugeze kuri ntuza nanjye naza gusoza nyiri ikintu mvuga gusa mesaje bari gutanga zirakomeye kandi ziraryoshye kuri buri muntu wese ushobora kwicara akazumva labia. Aha, nawe gira ikintu umbwire ibyo aribyo byose nubwo wageze mu butumwa bugufi ushobora kuba wari ufite inzozi nyinshi zo kuzakina film ubibona gute industry yo mu Rwanda uyibona ute? Ikintu cya mbere nanjye nkomoza ku byo bagenzi banjye bavuze ariko ikintu cya mbere cyajyaga kintera ubwoba mbere ni ukuvuga ngo ndinjira muri iriya gahunda gute kuko rimwe numvaga ngo hari abagusaba imwe wahoze uvuga ngo turabazi ubanze ubihe uryama ni nko gutanga ruswa y'igitsina tuvuge gutyo kugira ngo agire icyo agufasha. Nanone nkatekereza wese wa mugari ka gasuzuguro keza yavugaga nazahamagara umuntu akanyiryaho akambwira ibindi bizagenda bite
Yoko kwa kwa twa dutwewe wenda tunaziranye naramuze ati reka nge ntanga icyifuzo cyanjye mfite ubwoba ariko nanjye sikutari bubyemere. Numve ko ambiye arambira nabi se aransuzugura arambira ibindi. Ariko reka ngerageze kuko nabi yavugisha ukuri niba narakubwiye nabi. Ngewe narakwandikiye ngubwira byose abura ngiti kuki wari waratinze kumbwira ko ibi bintu ubishaka. Ni ukubera iki watinze. Kandi tumaze imyaka. Kandi tumaze imyaka myinshi tuziranye. Ndakubwira ngo nayo isuka ari ibintu byoroshye nayo isuka atari n'ibintu byashoboka. Uwo munsi twavuganye wampaye iminsi mike cyane ishoboka nayo isa nkora interview nawe ya mbere na Keza. Mbona nta kiguzi unyatse mbona bya bintu biroroshye. Ni nabwo naje numva n'ibintu uzajya mbere nkoze. Niyo mpamvu numvaga nta bwoba mfite. Kubera iki nabonye uburyo nyakiriye umukobwa umpuje nawe uburyo nyakiriye mbona nta byenda inyamatiku amashyari wapi. Bwabwira si buvugwa ku bandi bantu bumva ko bageze nyine we ntabwo nyine numva binteye courage ndavuga ni aha na ngomba kuzamukira hano byanze bikunze nugira ikibazo uzazamuka unagere ku rwego wifuza no wali hano uri ni mu rugo be free umva bose n'abana beza bari gutanga ubuhamya twagiye kwa vava hanyuma noneho tuza kujya ku musozo w'ikiganiro uko mbibona yo ku giti cyanjye filime nyarwanda habamo kwikunda yego habamo kwikunda habamo ikimenyane urabizi cyane yego njye mfite contact z'abantu barenga icumi ngenzi kwereke barenga icumi bakomeye bakina filime hano mu Rwanda yego ariko ikintu wenda navuga atari kugira ngo mbinjije mu bintu byabo amakuje yabo n'ibiki badashobora kuzamura ntabwo bamuhatiriza yego ibintu byumvikana yego cyane ko wowe twaraganiriye igihe kinini abari njyewe tubaza no kugutenguha nyuma biragaruka ntiwangora ibintu byose bigenda neza gusa icyo nababwira nabo ubwabo babaye nkatwe kuko ntabwo umuntu abyuka ngo yambare ahita akora ikintu atateguye aho barabiteguye barabisaba nkuko twebwe twabisabye bahera hasi aho bageze ubu abahereye hasi rero icyo nababwira abo tuziranye bose umuntu uzi ko mfite contact ikintu namubwira mu minsi mike zatumbagira guys urabyumva kabisa abantu bafite self confidence ni ukuvuga ngo buriya rero reka mbabwire yenda mbere y'uko njya ku musozo iyo ufite umuyobozi cyangwa management nziza nabo abayirimo nabo baba beza ni ukuvuga ngo right niba uyu munsi lab yaje agahura na Keza akamwerera imbuto cyangwa agahura na ntuza na Kabos akamwerera imbuto nawe nabagogo nubajyaho ugasanga ari abana beza bakubwira bati dukora uku n'uku n'uku Keza yavuze ijambo ryiza ati njye mfite umuntu nahamagaye ntabwo ari uwe wenyine uvuze Papa Sava Papa Sava nashaka twumve nta muntu umutinya ariko maze kubona abantu bagera ku icumi bavuga ko bamusaba kubafasha kubazamura muri industry akabyanga njyewe nka message mpora mvuga guys iyi se turi abagenzi turahora tugenda niba ufite umwanya fata umwanya ugerageze uhe abana impano bakore njyewe uyu munsi iyi projet y'ubutumwa bugufi ntabwo nifuza kuko niyo naba mpfuye uyu munsi Keza na Kabos namwe mwese nk'uko muzi ko turi benshi yahagarara numva ibyiza yanakomeza mukarwana mukavuga muti hari projet twatangiye reka tuyikomeze izatugirira akamaro fondateri wayo yagiye ariko ikomeze guys so icyo nababwira rero murumvise buri muntu hanagiye avuga ibintu uko abona sinema yo mu Rwanda aba filmmaker muri hano hirya no hino mu Rwanda mugerageze mutange ikibuga abana bafite impano giye barampamagara nkabura naho mbashira ariko iyo mbonye umwanya gato ndakubwira ninjira kuko nta mpamvu hari akandi kantu ka boss yavuzeho yavuze ati video yaravuze ati nta kampara yego impamvu navuze kampara uyu munsi abantu bose twatangiranye muri sinema abenshi bavuyemo Kabosi niwe dusigaranye niwe twatangiranye n'ubu turacyarimo harimo n'abakirimo ariko mu bo twatangiranye muri iyi y'ubutumwa bugufi Kabosi niwe tukiri kumwe abandi bavuyemo iyo njya kuba narafashe nka kwa abandi Keza yavugaga ngo abantu babiri nibo bahora bakina filime kurinda irangi iba yarahagaze
kuko keza batarinjiye da queen abatarinjiye nuza dabi kugoga abatarinjiye abi abatarimo nabandi mwakoranyeje ubundi kigana nabapinki bose ariko niyo bagenda bagenda umuntu ababonye ashobora kubaha ikiraka akavuga ati nababonye ahantu mu kina free so nawe ngwino ibyo utabonye mu butumwa bugufi uzabibona nahantu so guys ikiganiro cya lifestyle aba nabakinye bo butumwa bugufi nasanze kuri set turaganiriye mumvise ibintu byiza bavuze message nziza burya message ngufi iryanda mu matwa ariko yatambutse so musezere ku bantu mu bafana banyu mugire ibyo mubabwira hanyuma tunyitahe reka nangire wenda nse tuhuza abakunzi bacu muri rusange mbabwire ko mbakunda cyane mbabwira yuko kandi yagarutse yaramaze igihe ari mu byanyu byo kujya hanze ariko bamurekuye baragiye kubasuzuma ibyo kwa muganga ntabwo yari afunzwe avuze ko bamurekuye kugira ngo yari afunzwe guys yari ari muri Croix Rouge arimo gushaka ibyangombwa ngo ajye muri Amerika urumva rero yagarutse muri iyi minsi murongera mumubone kandi twanashinanye ngira ngo mubwire yuko tumeze neza ni amahoro turabakunda cyane kandi ibyo dukora tubikora kugira ngo mubirebe iyo mubikunze natwe biduha imbaraga kugira ngo dukomeze tubakore ibyiza gusa so ndabasaba gukora subscribe comment share ubundi tugakundana mpaka kabos nawe bwira ba bafana bawe ba muri Netherland Denmark you know ya bafana bacu turabanye turi hano kubera mwebwe turabakunda mudukurikire natwe turagerageza kubashimisha aho muri hose ku isi yose ni benshi na benshi cyane badukurikira bari za Europe USA bari muri Asia bari muri even South America barahari benshi badukurikira barabitugaragariza mu makomenti arabatwandikira inbox abo rero turabanye kabisa kugeza ko ibintu bashimishije kandi labia bwira ba bantu bawe bakubonaga muri karitsiye bataramenya ko umaze kuba umustari babwire nawe njye ndabasaba ikintu cya mbere mbasaba ni ukudushyigikira kubaza kudutera imbaraga mbese wumve ko nanjye unanje nje wajuje parabyenda ibyo kumva na muri karitsiye ngiye kugura omo isabune ngiye kujya utuma abantu bakugireyo ngiye kujya mbatuma bangireyo badukorera subscribe like comment mbese turahari ku bwabo nta kibazo ibyiza byinshi birahari hanyuma vava nawe gira icyo uvuga dusoza ikiganiro lifestyle icyo nababwira abafana bacu badushyigikira kuko bagenzi banjye babivuze turahari ku bwabo barahari ku bwacu nibizi ni mesaje tuba dutambutse nta muri filime ni mesaje dutambutse umubyeyi yareba umwana yareba tugafashanya gutera imbere yes guys turabasezeye rero tubabwira uti ikiganiro nakagaruka imana ibahezagire kandi mukomeze kwirinda covid mugendana ubupfukamunwa mutanga intera kuri mugenzi wawe kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi hatagira uwanduza undi covid murabizi ko abarwayi ba covid bakomeza kwiyongera umunota ku wundi so guys take care mukomeze mwirinde covid twebwe tuzongera dusubire ku wundi munsi kuri mikoroni vini frank nkuko bisanzwe nari ndi kumwe n'abakinnyi b'ubutumwa bugufi bye bye ciao this is lifestyle y'abakinnyi b'ubutumwa bugufi this is Lifestyle Rwanda Paparazzi TV ubutumwa bugufi yo. comment subscribe comment.